Mbifuriza kugira ibihe byiza mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda mbahaye ikaze ku makuru mu Kinyarwanda gikonda kuri zingingo z'ingenzi zikurikira uyu munsi abarimu bo mu Rwanda bifatanyije na Minisiteri y'uburezi mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe mwarimu turabigarukaho murano makuru naho rumwe mu rubyiruko rwo mu bihugu by'u Rwanda Burundi Repubulika ya Demokarasi ya Congo na Uganda bari mu biganiro hano i Kigali bigamije kurebera hamwe uruhare rwabo mu guharanira amahoro mu bihugu baturukamo no muri aka karere k'ibiyaga bigari muri rusange Ikaze rero ku makuru arambuye tubwire ko Minisiteri y'uburezi ndetse n'abafatanyabikorwa bayo bamukanya bahoze mu birori byo kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe mwarimu ubusanzwe wizihizwa tariki ya gatanu ukwakira ariko ubu wizihijwe uyu munsi bimwe rero muri mu byo bagarutseho ni ibikorwa byo kwishimirwa birimo ibyumba by'amashuri byagiye byongerwa bituma hagabanuka ubucucike ndetse n'uburyo bwo kugaburira abana ku ishuri nabyo byagiye bifasha abanyeshuri kudata ishuri ndetse bakaniga neza hagati aho ariko ministre w'uburezi Twagirayezu Gaspari yijeje abarimu ko leta izakomeza gushakira ibisubizo bimwe mu bibazo byaba intandaro kudatanga ireme ry'uburezi yabigarutseho rero muri ibi birori byo kwizihiza uyu munsi mpuzamahanga w'umwarimu ubusanzwe wizihizwa tariki ya gatanu ukwakira ariko bukaba yizihijwe uyu munsi turi kubiganiraho mu kanya cyane cyane ku abarimu batuye kure ubundi twifuza ko umwarimu yaba ahantu hatuma yigisha neza kandi atekanye gusa birumvikana ko nanone ntabwo twalimita umwarimu ahatuye gusa umwarimu wacu afite uburenganzira bwo kwigisha mu gihugu ahariho hose ahabonetse umwanya wo kwigisha ariko birumvikana ko harimo n'ababatuye kure niyo mpamvu nyine buri gihe ahoraho izi sisteme zo gushakisha ku buryo twabona imyanya abashoboye kwimuka tukaba twabimura gusa birumvikana ko ntabwo umwarimu wese ushaka kwimuka twabona uko bita tumwimura ako kanya ikindi nanone iby'amacumbi y'abarimu n'ibindi murabizi ko hari amashuri ubungubu aba afite amacumbi y'abarimu ariko nanone turemera ko ntabwo byagera hose ariko icyo nacyo ni ikintu cy'ingenzi tuzakomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo abarimu bagire boroherezwe mu macumbi ari amacumbi yo kwishyura ndetse cyangwa se ari ukubafasha kugira access kuri ku nguzanyo zishobora gutuma bakwigira amacumbi yabo nk'uko wari ubikomojeho ikindi nanone navuga kuri iriya banki yabo y'umwarimu sako navuga ko ari banki ifite ibiciro biri hasi kurusha n'ayandi mabanki yose kugira ngo abarimu be bashobora kugira access kuri loans ikindi nanone ari amafaranga leta y'u Rwanda ishyiramo biradufasha kugira ngo ibyo biciro by'abarimu by'inguzanyo zihabwa abarimu zigabanuke so navuga ko muri rusange rero ari ibyo biri in place kugira ngo ubuzima bwa mwarimu bushobore kuba bwagenda buzamuka gusa nyine tuzakomeza gukurikirana kugira ngo ari serivisi bahabwa n'umwarimu sako ndetse ari n'ibikorwa bya ari ukubimura bajya hafi y'imiryango yabo n'ibindi uko bizagenda bishoboka tugenda tubikora ariko birumvikana ko byose ntabwo ari ikintu cyashoboka mu munsi umwe dukomeze amakuru yacu tubabwire ko ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki yemewe hano mu Rwanda imaze kwamagana amagambo aherutse kuvugwa na perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Antoine Felix Tshisekedi asabye perezida w'u Rwanda Paul Kagame umuvugizi w'iri huriro Nzeyimana Pio asobanura ko nk'abanyapolitiki batakwihanganira amagambo nk'ariya adakwiye umuyobozi mukuru w'igihugu yongeye ko barimo gutegura deklarasiyo izaba ihuriweho n'ibitekerezo by'imitwe ya politiki yose byamagana ayo magambo yavuzwe na perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ku itariki ya 8 Ukuboza ubwo yamamazaga muri Kivu y'Amajyepfo dukomeze amakuru yacu tubabwire ko urubyiruko ruturutse mu bihugu binyuranye byo muri Afurika y'Uburasirazuba harimo Congo Uganda ndetse n'u Rwanda bari mu biganiro hano i Kigali bigamije guharanira amahoro mu bihugu byabo ni ibiganiro rero mugenzi wacu Jean Paul Maniraho nawe yitabiriye reka atubwire uko byari byifashe nk'umugambi twashyize mu ngiro abarundi bari muri uwo mugambi ari umugambi cy'ibuntu kugira ngo twigishe ugwaruka kurengera injyane zabaye mu Burundi dushobore kwivyukiranya maze rukore imigambi yo kwiteza imbere
gutyo ntidushobore kuzarurakoreshwa mu njyane mu ntambara cyangwa ibibazo biba mu gihugu hanyuma kandi bigire no kubashoboye kubirengera kuko hariho urwanda kusanga ruvuga ati jewe intambara yarankoze ko umuryango nta muryango ngifise nta na kimwe nabanga ishoboye gukora mugabo muri byago dutunganya nuko ubushoboye hariho abashoboye kubirengera uwo rero yabirengeye intahe yiwe turaheza tukayisangiza abandi amhorahera mu mutima w'umuntu sibyo kandi yahereye mu mutima w'umuntu agira nicyo uko umuntu yiyumva nibyo agaragariza abandi niba umuntu adafite amahoro ntago abandi zigera baha amahoro twicaje hano no kugira ngo twe twige kumva ko tugomba kubana mu mahoro tubigeze no mu societe yacu umuyobozi w'umuryango wita PC mu karere k'ibiyaga bigari wateguye ibi biganiro ku bufatanye n'imwe mu miryango itari ya leta ava ku imikorere y'urubyiruko rutanga icyizere cy'impinduka nziza mu gihe kizaza bitewe ahanini n'uruhare rw'ikoranabuhanga bakunze gukoresha babishyire mu bandi babikwiragize mu bandi haba mu babegereye mu rwaruka nkabo haba mu mashuri biciye mu mashuri mu byigi nabo bagatanga ibyigwa canke bakabicisha no mu buryo bugezweho gushikira abantu benshi kurusha ntabwo rero bigarukira kuri urwaruka mubona biteganijwe ko abitabiriye ibiganiro bizamara iminsi itatu bazungurana ibitekerezo ku bibazo byugarije Afurika ibiyaga bigari n'uburyo bwiza bwo gukemura amakimbirane mu bihugu bigize Afurika y'ibiyaga bigari uru rubyiruko rugizemo uruhare rugaragara Jean Paul Maniraho i Kigali rakoze cyane Jean Paul Maniraho hari abahinzi b'umuceri bo mu karere ka Nyamasheke bavuga ko nubwo ubuhinzi bwagiye butera imbere ndetse hakaba hari n'uruganda rutonora umuceri ngo bikigwe kubona umuceri ku isoko ese byaba birimo biterwa n'iki Pascal Nshimiyimana haratubwira ibindi hashize imyaka itari mike aka karere gatunganyije imwe mu bishanga byako maze bihingamo igihingwa cy'umuceri abahinzi babo bavuga ko nubwo baweza buri mwaka baheruka bawohereza ku ruganda ariko ntibawubone ku isoko iyo bawujyana turahaze nabwirwa n'iki se niba ari wa kirimbe ko haba mwiduka bakiko umuntu apfa kugura umuceri abazi aho wakomotse hariho nabyo tubone ntabwo tuzi ngo uyu muceri nuwo mu kirimbe cyangwa nuwo muri zone runaka nyinshi ntabwo tujya tubona uriya muceri wacu tujya kugura tukabona undi muceri utari wa cooperative yacu ku ruganda rumwe ruwutunganya muri aka karere n'uburura wutonora rukana upakira mu mifuka nubwo bigaragara ko atari mwinshi kubera ko atari mu mwero wawo Jacques Sekarere uyobora uruganda yabwiye RBA ko igitera ibura ry'uyu muceri ku isoko ari uko umusaruro wawo nawo udahagije tuba twamaze kubona komande z'abacuruzi bahita bawutwara bakajya kugurisha hirya no hino bityo abaturage batuje runo ruganda ntibawubone kubera ko ari mukena umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe ubukungu muhaye Yesu Joseph Desire avuga ko ari ingamba zo kongera umusaruro ku buso buhingwa h'umuceri ibizatuma utubuka ukaboneka no ku isoko ry'aka karere hari igishanga cya kimwe turimo turabukubye twatunganya hari n'ahandi ubona ko ibishanga bikeneye kuvugururwa ubuso buhingwa bukiyongera muri mugonono ariko tukaba dufite n'ikindi gishanga cyo muri karengera cya Rujebiri nacyo gitunganyije igice kimwe twifuza ko twatunganya mu bindi bice twaratangiye byibuze ku mwaka tukaba twahinga hagati ya gitari byibuze 1,400 to 1,400 bishobora kuba byadufasha kuba twazamura umusaruro w'umuceri akarere ka Nyamasheke gafite ubuso buhingwaho umuceri bungana na hegitari 400 ubu buhinzi bushobora kubonekaho toni hafi 2,500 buri gihembwe cy'ihinga bivuze ko mu bihembwe bibiri umuceri uhingwa buri mwaka aka karere gashobora gusarura toni 5,000 z'umuceri cyakora uru ruganda rutonora ruvuga ko rutarageza kuri toni 1,000 rutonora kuri buri mwero Pascal Nshimiyimana mu karere ka Nyamasheke arakoze cyane Pascal Nshimiyimana naho mu karere ka Rusizi hari imirenge bigaragara ko ikiri inyuma bifuza ko igomba gutera imbere mu nzego zinyuranye cyane cyane ibikorwa remezo ugasanga biracyabangamira iterambere no gutanga serivisi ku baturage bagenzi bacu bo mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Rusizi reka batubwire ibindi bafite ibikorwa remezo bike cyane nta mishinga ibyara amafaranga ihari abantu barahava bakigendera ntibifuza kuhubaka bari mu mutaka wo kuba baturiye umujyi wa Rusizi ariko ntaho bataniye n'abari mu birometero 100 kure yawo mu bihe by'imvura ushobora kubyuka mu gitondo ushaka kujya ikamembe wareba inzira ikugeza kuri kaburimbo uko imeze ugahita ubivamo kandi wari ugiye gushabika iyo mirenge ni mururu giheke na nkanka mururu ikora ku mipaka ibiri idutandukanye n'umujyi wa Bukavu
Uyu munsi urujya n'uruza kuri iyo mipaka ruri hasi cyane hafi ya Ntarwo, amaduka menshi arafunze. Mururo ifatanye neza neza na Kamembe, ariko dore impamvu zo gusigara inyuma kwabo zisobanurwa na Nsengiyumva Christophe, perezida w'inama njyanama y'uyu murenge. Mururo ntitera imbere kuko hari ikibazo cy'imihanda. Umuhanda uturuka hariya kuri Majerwa ugana ku Itara, hakaba n'undi muhanda uva Kabasigirira wambuka Kabahinda ukagera Kabasigirira, buryo uzamuka ukomeza ujya mu miko, nawo uwo muhanda urakenewe. Ho nibura twanasabye kenshi tunavuga ko nibura bawudushyiremo raterite, atari ngombwa yenda ko biba na kaburimbo. Hari amasoko yari yubatswe yo kunganira abacuruzi cyane cyane kuko ari ku murenge uhana uhana n'igihugu cy'abaturanyi ho imipaka ibiri. Ayo masoko yose yarasenyutse, barasenye. Yasenyuwe n'iki? Yasenyuwe n'abacuruzi bagiyeho kugira ngo bakomeze bakorere muri ayo masoko yarasanzwe, bose bambuka bajya hakurya. Kandi ku mupaka niho ubona amaduka yarari, niho ibikorwa by'ubucuruzi bikomeye niho byari biri koko, ari ku Rusizi rwa mbere, umupaka wa mbere ndetse n'umupaka wa kabiri. Wabona nk'amazu yose ku mupaka wa kabiri yose arafunze, wajya no ku mupaka Urusizi rwa mbere naho arafunze, ku buryo mbese ubona nta terambere pedi riri kuhaba bitewe n'ibikorwa by'ubucuruzi byahagaze. Giheke ni umurenge usa naho ufite ikibazo cy'imihanda gikomeye. Giheke ni urwinjiriro rwa Rusizi ugisohoka Nyamasheke, niryo rembo ry'akarere, ukaba ufatanye na Gihundwe, umwe mu mirenge y'umujyi. Abatuye hano ndetse n'umuyobozi w'uyu murenge Hategekimana Claver, hari ibyo bahurizaho bituma iterambere ry'uyu murenge ryaragwingiye. Icya mbere ni icyo kijyanye n'imihanda, kugira ngo abaturage bave muri ubwo bwigunge, ariko banabashe no kuba babyaza umusaruro wa mujyi baturani. Nta kintu dufite, nta ugira ngo witeze imbere wabugize kandi uronze moti gafirayo. Icya kabiri ni icyo cy'iyo mishinga ijyanye n'amahirwe ahari kugira ngo abe yabashe kubyazwa umusaruro. Icyo kibazo cyambukiranye imizi no ku nkanka, ngo uwabaha nibura mike mu mishinga yatanga akazi ku baturage nk'uko Gervais Ntivuguruzwa uhayobora bisaba. Kiriya gicara cy'abaturage benshi ubona bakenye, bafite ubuzima bukeneye guherekezwa, bafite ubushake, bakeneye imishinga ibasha gupenetra ikanyura mu baturage mu ngo, tukareba abafite intege bashobora gukora, abafite ubumenyi bashobora kugira udushinga bakora. Dukeneye imishinga ifasha abaturage kubona imirimo, ifasha abaturage kugera ku ifaranga, ariko ikanabahugura no mu bumenyi kugira ngo abantu bajijuke. Giheke mururu na nkanka, ubonye ubushobozi wese watuye ahita yimuka akigendera, nta wifuza kuhaguma. Akimuka bitewe n'icyo urabana nk'uyu muhanda, ntabwo wagura imodoka rwose nk'izi modoka zigezweho. Akarere kavuga ko iyi mirenge yateganyirijwe gahunda nk'izi umujyi. Igisubizo cya Vice Mayor ushinzwe ubukungu Ndagijimana Louis Munyemanzi cyumvikanamo igisa no gusaba abaturage kuba bihanganye. Icyo baza gukora no gushyiramo igikorwa remezo nk'icyo ngicyo gihamagara wa mushoramari wenda uturutse muri Rusizi cyangwa uturutse hanze ya Rusizi cyangwa se hanze y'igihugu. Ku gishushanyo mbonera cya mbere, Mururu yari isanzwe iri kumwe na Kamembe ndetse na Gihundwe nk'imirenge igize umujyi. Igishushanyo gishya gishyiramo na Nkanka, Giheke na Nkombo. Theogene Twibanire y'i Rusizi. Twibanire twerekeza Gisagara, mu karere ka Gisagara harimo kubakwa urugo rw'Inyambo ruzaba igicumbi cy'ubukerarugendo bushingiye ku muco muri aka karere ka Gisagara. Mugenzi wacu rero Mutesi Francine yagiye, reka tubwire uko yabisanze. Murakoze cyane televiziyo y'u Rwanda. Aha turi ni mu rugo rw'Inyambo rw'Inyange, ni mu kagari ka Munini muri uyu murenge wa Hansi mu karere ka Gisagara. Twasuye uru rugo nk'uko murimo kubibona inyuma yanjye, hari inka z'Inyambo. Abaturage muri aka karere ka Gisagara bafite gahunda yo guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku muco, niyo mpamvu hari inka z'Inyambo. Ariko kandi banubatse urugo rwazo rwubatse kinyarwanda kugira ngo abantu bazajya bahakorera ubukerarugendo bushingiye ku muco, baze barebe amateka y'aka karere ariko banamenye amateka y'inka muri rusange. Turi kumwe na Natani, ni umutahira wazo. Yego Natani, twegere utubwire, mutekereza gukora ubukerarugendo bushingiye ku muco mwari mugamije iki? Ni iki kikibura mushaka kwigisha abanyarwanda? Urebye iki gihe turimo,
cyane cyane dufite gahunda yo kwigisha umuco urubyiruko cyangwa se n'abandi bantu bakuze bataza amateka cyane cyane igihugu cyacu naye mpamvu twagize twizi umushinga kugira ngo tubegereze ubukerarugendo bushingiye ku muco tubereke kera abanyarwanda babagaho batya baroraga bate bari batunzwe cyane cyane n'ubworozi ariko bw'amatungo yacu ya kinyarwanda ariyo y'inyambo muri aka karere ka Gisagara hirya yako gato duturanye na Huye ndetse na Nyanza aho hari ubukerarugendo buteye imbere bushingiye ku muco hari n'inzu ndangamurage y'u Rwanda mwebwe icyo mubona kizaba ari gishya aha ni iki icyo tubona kizaba ari gishya rero cyane cyane nuko abantu batabasha kugera ahandi hantu bashobora gukurikirana ayo mateka bazabagira baza kubirebera ahari hafi kandi bakabibona mu buryo burambuye kandi butarimo ikinyoma yego mu kinyarwanda ntawe ari nka ariko aha duhagaze zirahari zitari nke zirimo n'inyambo zigera kuri 14 izindi namwe amaso arabaha ni inka nziza rwose abazabasha kuza gusura inzu mu gihe izaba yuzuye uru rugo mu gihe ruzaba rwuzuye hari byinshi bazabona kirahawe igisagara n'umunzi twakiri mugenzi wacu Jean Pierre ndagije imana nawe tubwire bigendanye n'uko abaturage bahangaho bitabire gukoresha ibigo by'imari biciriritse ngo birimo bibungura ndetse bikanabafasha gutera imbere mu mibereho yabo Jean Pierre ibyo byifashe bite abatuye muri uyu murenge wa Mugombwa bimwe mu bikomeje kugenda bibateza imbere kandi harimo no gukorana n'ibigo by'imari aho bavuga ko byagiye bibafasha gutera imbere bamwe muri bo baratinyutse bajya mu bigo by'imari cyane cyane bavuga sako aho bagiye baguza amafaranga akagenda bafasha niragire Clementine n'umwe mu bayobotse ibyo bigo by'imari yatubwiraga ko yagujije muri sako amafaranga wagujije muri sako nangaye se yabara gufashije murakoze nitwa Niragire Clementine nayobotse ikigo cy'imari cya Mugombwa urugero Mugombwa nakamo miliyoni 2 amafaranga ndayazana ndaza nyashora mu bucuruzi nsubirishamo n'inzu ubwo inzu yari iri gusenyuka ndavuga nti nk'umugore utuye ku muhanda ngomba kubonaho imiryango ngomba gukodesha kugira ngo niteze imbere ayandi nyashora mu buhinzi ndi umuhinzi w'ibishyimbo numva afite intego yo kuba ibigo twegeranye ngomba kuzajya mbaha ibishyimbo igihe byabuze ntibibure mbega ibyo ibigo avuga wenda ni ibigo by'amashuri kugira ngo ajye abagemurira ibyo bishyimbo Hitimana nawe uri umwe mu bayobotse sako nawe watubwira ko ariyo wagujije se wowe twavuga yuko ari nk'ibiki bimaze kugeraho ubikesha gutinyuka ukajya mu bigo by'imari gutinyuka nkakorana n'ibigo by'imari byangirira akamaro kenshi naratinyutse nari mfite umurimo utera neza ngenda ngura itungo amatungo magufi n'amatungo maremare ubwo ni inka ni ihene ngura ubutaka ngenda afatanya n'ibigo by'imari cyane cyane kwaganye naganye ikigo cy'imari sako urugero Mugombwa twakoranye nayo neza ibibazo inguzanyo yonyiranyije mfata iyindi akomeza ngenda niteza imbere mu buryo bw'ubuhinzi n'ubworozi kuko muri no minsi umuntu aba arimo yitegereza akabona iyo umuntu akoranye n'ibigo by'imari mu buryo bw'ubuhinzi n'ubworozi ibintu bigenda neza abantu muri business ubona ko ubuhinzi n'ubworozi ibyo birimo bizamura abantu mu rwego rwo hejuru ngira ngo rero nuko babivuga kandi koko ni nabyo cyane cyane muri ibi bice by'icyaro abagana ibigo by'imari abenshi bayashora mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi n'ubwo bucuruzi buciriritse turakomeje rero mu makuru yacu n'undi nkuko mubibona mu kanya turaza kwerekeza muri siporo ariko reka tubanze twerekeze i Muhanga muri uyu mwaka akarere ka Muhanga kabarura imiryango irenga 300 iyo miryango rero ikaba ngo iri guhuzwa n'abafatanyabikorwa kugira ngo bafashe kuva mu bukene mugenzi wacu Alexine Amahoro aratubwira ibindi
Gahunda yo kuvana abaturage mu bukene mu buryo burambye ishimangira ko umuturage ubwe aba uwa mbere mu guharanira ko ibibazo by'ubukene byugarije umuryango we bikemuka. Dushimimana Fidel na Nyiraneza Albertine bakorera imwe mu miryango mfatanyabikorwa y'akarere ka Muhanga bavuga ko muri iyi gahunda batangiye guhindura imikoranire n'abaturage mu buryo bwo kubaha inkunga, ariko icyo bashima cyane ni uko barimo gufatanya biruseho n'inzego z'ubuyobozi zegereye abaturage. Wamuhaga itungo ejo bundi wasubira bakakubwira ngo bararyibye, bakakubwira ngo ryarapfuye. Kuba rero tugiye gufatanya n'inzego z'ibanze tugafatanya na komite zashyizweho zizajya zifasha bari abantu, twe ni igisubizo tubonye, kuko twe tuzajya dutanga amatungo turi kumwe ariko badufashe kuyakurikirana ndetse bamube no hafi kugira ngo arusheho kumva inshingano ze zo kugira ngo atere imbere. Avuga ngo ni umukene ukaza ugategura uburyo bwose bwo kuzamwubakira inzu guturuka hasi kugera hejuru. Icyavuyemo ni uko inzu iyo yamaraga kuyijyamo yashoboraga gusenyuka akantu gato yagahamagara ati ya nzu yanyu. Kiro nicyo dushaka gukuramo. Kubigiramo uruhare ni ukuye, niba adafite inzu tugiye kumuha inzu, adafite ubumuga cyangwa ngo abashaje ari umuntu ufite imbaraga nawe agira uruhare agakora agashyiramo imbaraga ze. Cya kintu rero yashyizemo imbaraga ze ntashobora kukirangarana ngo kimwangirikane. Ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga burimo kuganiriza abakora mu nzego nk'ubucukuzi, inganda n'izindi zirimo amahirwe yava n'abaturage mu bukene. Harabarurwa ingo 34,000 zirebwa n'iyi gahunda, ariko umuyobozi w'aka karere Kayitare Jacqueline avuga ko ubuhamaze no gukorwa ikusanyamakuru n'isesengura kuri izo ngo zirebwa n'iyi gahunda, hagamijwe ko ubufasha zahabwa bwabasunikira ku kwisindagiza. Ari abafatanyabikorwa nk'uko mubareba n'undi wese wagira uruhare, ndetse namwe nk'abanyamakuru turanabahamagarira kubijyamo, kuko hari naho usanga ubukene mu muryango burimo guterwa n'imyumvire. Icyo kiba gisaba ubukangurambaga no kwigisha abantu ndetse no kubaha ubumenyi buhagije kugira ngo bashobore kuva muri icyo kintu cyabaziteraga, kugira ngo bamenye aho amahirwe cyangwa se iterambere ryabo ryaturuka. Mu karere kacu rero ntago twavuga ngo tubigeze, ahubwo twarabitangiye, kandi iyo miryango yose igomba guhuzwa n'igisubizo cy'ikibazo cyagaragaye muri uwo muryango. Ibarura rya 2022 ryerekanye ko akarere ka Muhanga karimo ingo 93,241, muri zo 34,000 n'ingo ebyiri zikaba ziri mu bukene. Muri uyu mwaka ubu hatangiriwe ku ngo 3,172 zirimo kwitabwaho kugira ngo mu gihe cy'imyaka ibiri zizabe zabashije kwiteza imbere. Abafatanyabikorwa barasabwa kwagura imishinga nk'aho umuryango winjiye mu rugo rumwe ufasha umwana, hagategurwa umushinga wazamura urugo rwose. Alex Namahoro, Imuhanga. Duhinire hano rero amakuru yacu. Mbashimire mwese twabanye muri ano makuru. Genari Bonaventure Cyubahiro, ubwo indi sango iri ku isaha 9 tuza kubagezaho ibihe byiza.